بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ما بعد. وليد الشمر ويتيك الله سبحانه وتعالى وكشي ما كوزي نكشي ما بهره سنجز ويتيك الله سبحانه وتعالى وكبكي جانو كبكي وكبكي ريكو سنجز وإبهيب جوز أما أورني مجيشاني بساكاري كنم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم wina bi wina basangira ngendo bina basakomeza gutekenje mu cyabo dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko adushamu beza ateganyije byiza ku munsi w'ibihembo Allahumma amin bakaragwa Allah dukomeje nduruherekane rw'amasomo atandukanye tugenda twiga uko bwije n'uko buke by'umwihariko amasomo agendanye n'imibereho y'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ishingiye ku mibanire ubushize twareberaga hamwe uburyo kintumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam itajyaga yihanganira ikosa iryo ari ryo ryose ryabaga ryabonetse mu rugo rwayo igacyaha uwarikoze ikanamwerekera ahaba mu mvugo cyangwa se mu bikorwa muri ubwo bwo twasanze ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yigeze kwinjira mu rugo rwayo isanga hari rido rimanitseho ariko riho amafoto riho amashusho maze intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ifata rya rido irarimanura irarishwanyaguza irangibwira Aisha radiyallahu anha iramubwira yuko abantu babi imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ari abashushanya. Nanone kandi twagerageje kubisobanura mu buryo buhagije tubona ko nanone intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yajyaga ikosora uwo ari wo wese wabaga uguye mu kosa mu badamu bayo mu rwego rwo kugira ngo ikundi bagire icyitegererezo inagenda ibabuza amwe mu makosa bagendaga bagwamo nk'abantu. Twabonye hamwe ejo amakosa y'abashingiye mu kwigana bishingira ku kunyega, gusuzugura, guca amazi bitewe n'imvugo y'umuntu, umuntu akamusubiramo cyangwa se ibikorwa umuntu akora cyangwa se ingendo ye cyangwa se imiterere ye karemano. Ibyo byose twarabibonye tunabiganiraho mu buryo buhagije tugaragaza n'imvugo ya Imamu Nawawi mu gusobanurira hadithi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam kuri Aisha aho intumwa y'Imana aho Sheikh atubwira ati wa inna min alghiba almuharrama almuhaka. Nanone kandi mu kunegura kubujijwe nanone habonekamo ukwigana, kwigana umuntu ku miterere, ku miremere, ku migendere, niba agenda acumbagira ukamwigana mu gucumbagira kwe. Ibi nabyo bibarwa muri ghiba, bibarwa mu kunegura, kandi twabisobanuye mu buryo buhagije. Uyu munsi insha Allah ta'ala turi buze nanone gufata imiryango igera kuri itatu insha Allah ta'ala kugira ngo ibashe kuba yadufasha biiznillah kurushaho gusobanukirwa imibanire y'intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yuhadhiru azwajahu min saghairi adh-dhunubi fadlan an kaba'iriha. Nanone kandi intumwa y'Imana salawatullahi wasalamuhu alayhi yajyaga icyaha ibuza abagore bayo kugwa mu makosa mato mato ibateganyiriza ibereka yuko ayo makosa cyangwa se ibyo byaha twe tubona ko ari bito bito bishobora kuba byakura bikaba byabageza kuri bya byaha binini, bityo ikababuza kuri twa tundi dutoya kugira ngo bibafashe kumva uburemere bwa bya bindi intumwa y'Imana itababujije ku buremere bwabyo. تبكيش حديث نانو يا عائشة رضي الله عنها حديث بني كمري ابن ماجة يجيزه صحيح أنا الباني على طول قلتي ادمنا ما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم وجيت مني رسول صلى الله عليه وسلم يا رمجيتي يا عائشة يا عائشة إياك ومحقرات الأعمال وفي رواية إياك ومحقرات الذنوب. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabwiye Aisha radiyallahu anha yaramubwiye ati iyaki, uramenye uramenye. Ijambo iyaki cyangwa se iyaka ni nko kwihanangiriza ku kintu runaka ko utagakwiye gukora cyangwa se wari ukwiriye gukora. So iyo tuvuga ngo iyaki wa muhaqirati dhunub, uramenye ntugasuzugure ibyaha. Iyaki wa muhaqirati dhunub, uramenye ntukagire icyaha icyo ari cyo cyose usuzugura mu mboni yawe ngo akangaka urase ngo ikingiki ngo ngira mubwiye gutya gusa wa urase ngo bira ntugasuzugura ibyaha.
intumwa y'imana yaje avuga ngo fa inna laha minallahi taliba. Kubera iki? Kubera ko icyo cyaha uzakibazwa ku munsi w'imperuka, Allah azakikubaza. Nubwo ari gatoya, naam ni gatoya, ko Allah azakubaza. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Uzaramuka yarakoze igikorwa cyiza uko cyaba kingana kose azagihemberwa, n'uzaramuka yarakoze igikorwa kibi uko cyaba kingana kose azagihanirwa. محققات الاعمال اكو غسوزغوري بيكورغوا هي الذنوب التي يحتقرها فاعلها ولا يبالي بها نبيمي مو بياها نيرابيا شوبرا كوبا ياكورا ويحتقرها ابي سوزغوي اليوم فدا بريميري بفيته ولا يبالي بها يون هانا بجيته بريا ايتاها يو تانجي كوجسوزغورا نتوبا ياتو ناغيكوندا نتوبا ياتو ناغشوكو يكون Mwana mza kubi yengo kwa zikosa lunaka tufuguru jero ujizeguri chia kwa kundu hemana kwa kundu watu lima tulasinya kwa mwana mwana nyesa aliku nga habikore shtime nyetu kubi ya nita saimani mbabazi bila ushe kujia mwana mwana Allah mbabali bila ushe wa islam nangu bija oroshi kwa chibi toroshi sako nijuni kwa sada sabiri mani mbabazi numva ngo ikintu cya mbere ibyaha bito biguteza no kuticuza imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, no kutumva ko hari icyo wazabibazwaho imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, bityo ukaba utabibonera umwanya wo kugira ngo ugire gute bisabire imbabazi imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe ijambo yavuze ngo taliba, Allah azabikubaza, ayi mukallafan, uzabibazwa, fa'urida alayhi an yutlibaha فأنت مكلف kubera ko Allah guhaye wageze mu gihe cyo guhabwa inshingano no kuba wabazwa buri gito na buri kinini ukoze, niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala nishanye cyaza kikubaza fayaktubuha fahiya inda Allah azima haythu khassa li ajliha malika, imbere ya Allah iki cyaha kirakomeye kubera ko umwamalayika yamaze kugira gute kucyandika. Allah mu Qur'an mbere yuko mvuga iyi aya muri Qur'an muri kamisati nur banze ngaruke kumvuga uyu mumenya avuga ngo kullama, ngo igihe cyose tusaghiru dhunub fahi inda Allah azim wa kullama tu'azzimu dhunub kullama inda Allah saghir, ngo buri ko uzajya wumva icyaha wagisuzuguye jya umenya yuko imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala kiremera, uko gisuzugura imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala kigira gute kiraremera, kuko niba wanze niba wakoze ikosa ukaba udashaka no kurisabira imbabazi ubwabyo nubwo ryari rito rishobora kuba ryagira uburemere runaka birimo gutsimbarara. Allah mu Qur'an mu yindi sura muri suratu Ali Imran atubwiye ati walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, aho nshaka na hangaha ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله تبارك وتعالى نبا بني بقوم بزاه تانغوا سبيتي سوني بني زوكيوك الله سبحانه وتعالى بكم يتوزه إسه هارون دشوا ركوا بري بزاه ورث الله سبحانه وتعالى وفين دي كوندي سيجهل ولم يصروا بكيرين دعوت تيم برارا كتشاها باكوزي كان يبتشونا. So يرونهم فكو إتشا هريجيتو uzarebe na mugenzi wawe hari igihe umubabaza ku kintu runaka bitewe n'imvugo cyangwa se ibikorwa se karakamubabaza, urabona ko arakakwiye kumubabaza, nawe nyumvira ngo kantu kamubabaje rero umuntu aracyamusabye imbabazi buri ari mugenzi wawe, umuntu watangiye kuvuga gutya cyasabye imbabazi, iyo adasabye imbabazi rero igikurikiraho ni iki? Wa wundi yabwiye arakirengagiza cyangwa nibwo karemera sibwo kamubabaza? Reka dufate urugero rw'ideni, uriya hari umuntu ushobora kurya ibihumbi ijana mushobora kuguza ibihumbi ijana akaza kubwira ati rafiki yangu rwose muri iyi minsi ntabwo biri kugenda neza gutya na gutya nyihanganire inshallah, cyangwa se rwose niba ubona hari uburyo wambabarira bikaratsa ko muri ibi bihe nawe uri kubona situasiyo yo kuntu imeze, akakwiyegisikizaho akakubwira impamvu hari iyo byari kuvuga ati basi rafiki yangu ngaho uzashake se nkani basi nta kundi, cyangwa se ukanarekura burundu si bishoboka, ariko urabona gute umuntu wahaye ijana ntahamye inzara iba yabije ubwo usaba ijana hari ubwo bigenda bite? Uyu muntu urababarira, uyu muntu urababarira sikari gatoya urasi wari ufite kinini, uyu mumenya ngo uko usuzugura icyaha
ukagica amazi kandi wagikoze imbere ya Allah kigira uburemere. Na buri ko mu mutima wawe icyaha kikuremerera ukumva ubuza amahoro n'amahwemo ku bwacyo, niko imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala cyoroha. Shikum bikum Islam. Allah mi qur'anati wa tahsabunahu hayyina. Uhari nubwo mukora ibyaha mukumva ko byoroshye, wa inda Allah azim, ariko imbere ya Allah bikaba bifite uburemere budasanzwe. Iyo ni surati Nur. Bishe bagaragu wa Allah gusuzugura bimwe mu byaha namwe mu makosa nge namwe tugwamo ya buri munsi, ni kimwe mu bintu bidufungira uburyango wo kwicuza imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Tugakomeza kwisetingamo yuko cyase kwishyiramo yuko ntago kiremereye, niyo mpamvu gitwara mu buryo bwose ushaka, niyo mpamvu neza kugisubira cyacyaha kiroroha kugikora. Cavuga kiri kumvikana, ariko icyaha umutima wamaze kubona kuremerewe kuri cyo uri buravuga uti singe uzarota, singe uzarota, wajya kubona ukabona birakemutse, ubutaha iyo uhuye na cya kine kijya gusa nacyo urirukankura honga kubera ukuntu uzi cya kiri cya mbere cyageze gute cyakuremere. So intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam mu gutanga ubujyanama ni ubujyanama bukenewe kuri buri wari wese muri umma, ariko byageraga ku mugore wayo akamugira inama zihariye, akamugira inama zihari akamubwira ati twareke gutya ifate gutya, maze n'abadamu bakabaho nk'abanyeshuri bari kwiga imbere ya mwarimu, ntibabeho nk'umugabo uri muri sheri na shusho. Murakwigisha umugore muri iki gihe biragoye kwigisha umugore ngo mubwire ngo intumwa y'Imana yavuze gutya, Allah yavuze gutya, biragoye. Tujye twemeranya pe biragoye, kuko ari we ntaga kubona mu shusho y'ubujyanama uri kumuha, ahubwo arakubona ati mu shusho y'inshingano, mu shusho y'umugabo she none yo mukiri bashya cyangwa se murimo ibindi bindi, biba bikusaba izindi mbaraga zirenze n'izindi strategi zirenze kugira ngo abashe kuba yakumva ubujyanama bwawe. Naam. Ikindi cya kabiri bagaragu ba Allah, igika cya kabiri twonya tukareberaho, wa kana nisa unnabiyyu sallallahu alayhi wasallam yuraji'nahu fi ba'd al-masail al-mushkila al-mushkila. Nanone kandi abadamu b'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam bajyaga bagaruka bakongera bakamubaza ku bibazo babonaga ko byabateje urujijo. Niba bahuye n'ikibazo runaka uwo birukanyiraga kongera kubaza ninde? Ni Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ntabwo bigiraga jelekone, ntabwo bigiraga abanyira ndabizi. Iyo ahuraga n'icyo adasobanukiwe yihutiraga kujya kubaza umugabo we, akajya kubaza ati nose ko gutya na gutya na gutya na gutya bimeze bite? Umwe Imana ikamubwira ati bitware gutya bimeze gutya, igisubizo cyawe ni iki ngiki, ujye witwa yari Rasul. Umwe Imana ikamubwira abafatwa, ariko abiki gihe sibo gusa n'abagabo babo, sibo gusa n'abandi batari bo, ikintu cyitwa kugira umuntu ugira ubugarukiro bwawe kuri ba'dul basail. Icyo udasobanuje ukavuga ati ndahamagara fashe fulani, ndahamagara fulani abimfashemo, muri iki gihe ubona ko byabaye bike. Ahubwo buri wese yabaye umushehe ku giti cye, buri wese idini afite yumva rimuhagije nta rindi akeneye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe n'umushehe yahagaze imbere agiye kwigisha uhita wisohoka ati n'uburyo bagiye kuvuga ngize gute ndabiza, ariko se muvandi umenye bigute ibyo ngiye kuvuga ntarabivuga. Hari abantu usigaye berekwa mu bayisilamu se, kwerekwa no mu bayisilamu byaraje ku buryo shekhe ahagarara imbere ugahita werekwa ukavuga utagiye kwigisha kuri ibi ndabizi. Nanjye binateye ubwoba muri iki gihe wa isilamu, aho ubona shekhe ahagaze imbere umuyisilamu subhanallah, noneho ubona amureba ukavuga uti subhanallah nk'uyu nguyu uko agiye. Rimwe na rimwe ibyo nari ngiye kwigisha ko nzi neza yuko uretse aha ngaha yari agiye kubibonera, ahandi byari kuzamugora kubibona gutya gusa ari kujya ako masikini ukabona arigendera. Wa agiye hehe? Yaba yajyaga no mu rugo cyangwa akajya n'ahandi hafite gahunda, agiye guhagarara imbere y'umusigiti asaguriza abarimo hano. Ntabwo ni mujya mubona kuri imwe mu misigiti bavuga ati mujye kutubwira abari abantu bagabanya amasaku urusaku. Subhanallah, umuntu avuye mu musigiti agiye hehe? Agiye guhagarara hanze kugira ngo uzabone umugabo wafashe agatabo kabona ko akabara k'ikinyarwanda ngo ahuze umuryango ababwira ati uyu munsi tugiye kwiga ihadithi mungo mungo za kiislamu. Nuna habo nuzavuga uti aba bantu bafite kimwe cya kabiri cya aljanna nshingiye ku byo mbonye nk'umuntu, ibisigaye Allah baheze gushyira mu bikorwa, kuko n'impuhwe za Allah zidasanzwe, n'impuhwe za Allah zidasanzwe. Kuvuga ngo tujye gufata hadithi wenda 40 Nawawi, za hadithi 40 za Imam Nawawi, tujye kujya dusoma hadithi imwe tuyiganireho tuyishakemo tujye kuyishyira mu bikorwa ejo tugaruke, cyangwa mu kindi gihe tubigenze gutya, ni hake wabibona.
nyuma y'Imana ya sallallahu alayhi wa sallam abagore bayo yari abatoje mu buryo buhagije kandi bwiza kugeza ubwo bari baramugize marja bari baramugize igarukiro ku byo babaga batumvikanyeho cyangwa se babaga bagezeho gushidikanya bakonyoka kumuhamagara bakabubwira intumwa y'Imana ya sallallahu alayhi wa sallam n'iki gutya na gutya bimeze bice na فأن ابن أبي مليكة أن عائشة كانت لا تسمع شيئا لا تعرفه إلا راجعت فيه حتى تعرفه أبي مليكة ابن أبي مليكة أتوقع تمام بيقول عائشة رضي الله عنها إن هي جا يوم في تشينو يوم في تشينا كون فا نهاجس نهاجس سبحان تبينيزا يوم جا يوم في تشينا كون فا نهاجو يريا تشاتي رامو ليو بهاجيزه يجا قالوا تشينا نعيم إيمان صلى الله عليه وسلم كاي سبحان نزا وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال جئت من إيمان صلى الله عليه وسلم رفزتي من حوسب عذب حديث قفتا من حوسب عذب أمنوا يسوس أبروي لكم مسوي مروكا أزاهنوا حديث مكرم فلا وروي يسوس أبروي لكم مسوي مروكا أزاهنوا ما بتجان تبي كونت كان فاتو رجلا مرجلا رسالة بريه أول وعي سوا أكو أبو كورا كوال كوكوس بعد جاكو كورا أوديت أبرمام ما كوسا بكو أبرمام ما كوسا نواس ما فزن غبري وعي سوسا كوير غوديت تري بوزع غوهان أبو غاب جنيه واتا غوهانا بريه مجيء شو كورا أوديت أبو غاب جسي جهان بريه أوديت يوا زني بيتا وكشرا هاري بعد جاكو كورا أوديت أكو بكو جنغو نو نسي كوارو مسبالي واتشمي نعاتا نتطاونا هان أجان كوجا كوسا وانرب غاب جسي جهان niyo nta kindi gihano baguha umutima muri ako kanya baba ufunze hari no guhamagara ugahita uzimye igitelefone kubera ko ako kanya nta mwanya ufite wo kwitaba ibyo witaba ku ruhande ubuzima busanzwe wabuvuyemo aho uri mu bubazwa man husiba uziba intumwa y'Imana avuga ngo buri wese uzabarurirwa yawma alqiyama uziba azanabihanirwa Aisha يوفي شي حديثي إنه إيمان صلى الله عليه وسلم أيه زنين دي آية من القرآن يوم فا نهارك بيصوان وشرقوا نيزا فكون الله سبحانه إنه عائشة لا تبجتي قالت عائشة ابن أبي مليك لا تبجي وعائشة يصفقتي فقلت دانجن بس إنه إيمان هي أوليس يقول الله تعالى إس الله من القرآن إنها فقكو فسوف يحاسب حسابا يسيرا وكان تجيه الله أزابر للمون برور الجورش مسوته الانشقاق ايام ناني فقال مازن ايمان صلى الله عليه وسلم جاتي انما ذلك العرض ولكن من نوقش الحساب يهلك من نوقش الحساب يهلك ايمان جام جاتي ايشاني جيني نبان وزابا سوس ايمان يمرا برور الله يمرا برور يبيرم اريكو اوزي ويشا كجرا gushkwana no kubura te uye cyangwa ntago nagikoze aha ngaha bizamworeka bura Allah ashobora kugufata akagubira ati jya mu muriro Allah aramusubiye umunsi avuze ngo abamalayika mwese mujye mu muriro Allah ntago yaba bakugusha turabyemera nyamu cyangwa ntago tubyemera hashya bakoze والله ما عبد الله حق عبادته ntago bigeze basenga Allah ukuri ko kumusenga nubwo kamere yabo ari yo ngiyo ariko nta nubwo bari bashimira kuri iyo kamere ukuri ko gushimira ariko ubona buri Allah ubushimira mu buryo bukwiye uretse muweza Allah wa Islam reka dufate urugero Allah aguha ibyo musabye gusa wabaho twemeranye nk'iki reka fate urugero kuri Bukhari uheruka gusoma dua uzamuye ibiganza tutabeshyanye ryari sangaye kuye sala oya harano ni dua kubyuka ndavuga hari kiri gusaba Allah uheruka ryari ukicara ukazamura ibiganza ejo ryari turimo turaga ejo ryari ejo nyuma y'ijoro barakallahu fik ejo nyuma y'ijoro sibyo mu byo wamusabye ejo niba niba atari ibanga turimo turaganira hano kugira ngo ubwo turimo turatanga urugero rufatika kugira ngo tubyumve mu byo wamusabye ejo niba atari ibanga mu byo wamusabye nibyo nshaka kugira ngo tubwire
Iherezo ryiza. Iherezo ryiza. Urumva ntabwo ari ibyo ako kanya. No kuzapfa neza. Ubarimo no kubaho neza ku isi mu kaburi no kumusimiruka. La barakallahu fik. Wa islam. Abari wasaba Allah ngo ya Allah mpa guhumekera mu mazuru. Turaba bisaba. Sakana koroshye. Sakana koroshye. Ako rwa wabisaba Allah. Ngaho ibaze Allah duhera ibyo tumusabye akabije tuha. Twaba tukiriho. Iyo usabye ngo iherezo ryiza uri gusaba gupfa. Ese uri tayari none ahanga kuri mu musigiti ufire mu musigiti. Urahaje ma. Kuri gusaba iherezo ryiza. Allah kubwiye ati noneho kuvuri no mu musigiti usha. Yani haje nka malaika mushu akaza kubwiye ati ngene malaika. Allah arambiye ngo ese urifuza kuzapfira he? Ndakeka nashidikanya ko wamubwira gupfira mu musala, gupfira mu musigiti, gupfira uri gusoma Qur'ani, yego gupfira imaka. Aho hantu ho heza utekereza uko bimeze. Allah akubwira ati noneho biroroshye. Kugira ngo nzagufatire hanze, tuje mu musigiti mbwira mwitware. Ndakubali. Ejo naza ngubitse. Ejo ntihabaho ubundi. Icyavuga kiri kumvikana isilamu. Nibyo dusaba Allah ntabwo twe twamusaba. Allah tubwira wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah yabahaye buri kimwe cyose mwamusabye. Bimana Allah aramusagarukiye aho ngakavuga ati ibyo mwansabye byose narabibahaye. Buri wese uzansaba nzamuha. Ntashyemo impuhweze ku ruhande. Wallahi billahi ntabwo twaba tukiriho. Kuko kubaho kwacu ntabwo biri mu busabe bwacu. Tutacyemeranyaho. Kubaho kwacu turiho ubu ngubu ntabwo biri mu kiko kubaho mu byo dusaba. Na ibada dukora. Abamalayika ntibari kuri kamere ya ibada. Buriya hari abamalayika Allah yaremenye bari muri sujudu gusa. Amagambo ni subhana rabbiya al-a'la subhana rabbiya. Ariko hari izindi azikari batari bagira urwego rwo gukora. Hari izindi yani hari uburyo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala batarakora. Rero Allah yamusafasha akabahana. Allah ntabwo yaba abahuguje. Ayo muri Qur'an yavuga ngo wa ma qadarullaha haqqa qadari. Ntabwo abantu ntabwo bigeze baha Allah gaciro n'icyubahiro akwiriye. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ni iki kidatuma Allah mumuheza icyubahiro akwiriye? Subhanallah. Subhanallah. Impuhwe za Allah nizo zitugene, nizo zitugize. Man husiba udhiba. Uwo nushaka kuburanya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi kaba kakubaye. Qila ari nkuru tubwirwa muri Bani Israel yuko umugabo yakoze ibada imyaka 70. Kubera ugutinya Imana yari afite, byageze igihe arimuka ava mu gace yari atuyemo ajya gutura hakurya y'inyanja bacyita nk'iki mu kirwa. Ajya gutura mu kirwa wenyine kugira ngo hatazajya n'umuntu umukura kuri gahunda. Abiyo aza kuza kurota ijoro rimwe imyaka 70 ari muri ibada. Arota ijoro rimwe ari ku munsi w'imeruka. Muri kwa kurota ari ku munsi w'imeruka arota Allah subhanahu wa ta'ala ari kumukorera ibarura. Allah aramubarura aramubarurira. Allah anje amubwiye ati jya mu muriro. Mwana terekada imyaka 70 ndi muri ibada ngo njye mu muriro. Reka turabarana. Turagira gute turabarana. Allah subhanahu wa ta'ala aranje atangira kumukorera ibarura. Ngiye ati rero mu neema naguhaye ngiye korora inema imwe gusa. Inema y'ijisho. Tugiye kubona ku byo warebye. Ngiye ati nta kibazo. Sala zishyira hariya, buri kimwe cyose gishyira hariya, ubwo ntitujya tuvuga ngo kureba gutya ujya wishyura, kureba gutya ujya wishyura. Ati umunsi umwe wigeze kureba ureba biriya bintu ntabwo byari byemewe. Sala ebyiri. Umunsi umwe wigeze kureba gutya na gutya ureba umuntu ikijisho. Sala eshatu. Umunsi umwe wanyuze ku muntu umurebeje ijisho uramusuzugura. Zingasi. Ibyo bibaho. Ijisho simuzi ko risuzugura. Umunsi umwe gutya na gutya. Gutya na gutya. Bya bintu byose birahuruduka. Kandi Allah aracyafite byinshi byo kumubaza. Uyu mugabo yari yageze igihe aba n'impumyi. Impamvu Allah yafashe inema y'amaso ni uko ari yo yakoresheje igihe gitoya. Umugore agiye kwisanga yisanga ari mu gihombo. Ati noneho jya mu muriro. Yabanje Allah yaramubwiye ngo ngiye kugushyira mu ijoro ryawe
kubera impuhwe zanjye ati reka da ni kubera ibikorwa byanjye kintu narakoze narayikoreye kandi atereka shwida haryo wigeze ukorera nta n'igikorwa wakoze cyaguhesha ijuru ati la ibada mfite imyaka 70 zose ndimo narwana na aljanna ndiyizeye tubare ati tubarura tubarura ya Allah Allah fati neema yiki ya amaso Allah aramubarurira wa mugaragi ibikorwa byose birashira kandi amaso aki afite Allah aki afite ibyo amubaza waje ngo yatira mugaragi wanjye ndabona byanze yaba muriro kuko nta kizina kimusigaranye njyamo muriro ngo ati ya Allah noneho kubwa impuhwe zawe ndi tayari noneho kubwa impuhwe zawe ndi tayari حديثة تقول إنه إن سلعة الله غالي إن سلعة الله غالي إن سلعة الله غالي إن سلعة الله الجنة يجي تروز هو الله شاكا كغرا ترى هينز إذا الله شاكا كوبا هيريز أنغمو مه ترى هينز نوا تان نوا تان غرو هيا وين هي غرا نال الجنة أكره بابي موسى نونا هذا هو تري أنا كذا هو أكره كتان غني جبفونز كارغوان الغواه نيسي كتان غني جبفونز كارغوان الغواه نيسي Nuvuga ngo hari abayi tayari gutanga ubuzima bwawe na famiye yawe yose kugira ngo abone agapfunze. Ntabwo biharize. Ntabwo mujya mwumva intambara z'urudaca zanze kurangira. None uyu munsi barapfa iki? Agapfunze kaza hawe. Ukabonye ahita agira mu bushori shori bw'ubuzima. None umvane. Bakubwiye ko amatafari agize inzu zatura muri aljana rizahabu. Wayagura n'icyo ubundi. Uramutse urugura wagura wayagura iki? Wese mweza Allah gusa wayagurana nta kindi kintu ushobora kuba wayagurana. Na. Ubona kumusozo. Umwe Imana abwiye Aisha ngiye ati "Naam ibarura rizakorwa." Na Allah zabarura uburyo bworoshye. Uvuga ngo iyo Allah barura arirengagiza. Tubwirwa ko mu mvugo umunyacyaro yaje kunumwe Imana sallallahu alaihi wasallam. Maze rabwiye umwe Imana ati man yuhasabu an-nasa yawm al-qiyama. Nindo zabarura ibiremwa ku munsi w'imperuka. Rasulullah ngiye ati mugabo uyu munyacyaro yaje afite ubona afite agahinda ubona mbese atishimye mu muranga bwe ngo ati ninde uzabarura ibiremwa ku munsi w'imperuka niwe Imana yarambwiye ati Allah ni Allah munyacyaro avuga ati wahdahu ni Allah wenyine naam Allah ati naam ni Allah wenyine niwe Imana ati naam ni Allah wenyine aje avuga ati alhamdulillah Allahu akbar umuntu uko yazanye agahinda mu kanya none twabona ibyishimo bimeze bite ngo ati bite ati Allah nasanze iyo barura yoroshya niyageze ku cyaha arababarira niyageze ku cyiza aratuvura icyo ntabwo dufitiye Allah subhanahu wa ta'ala akuzare bikire mwayo Allah gihaye inshingano zo kukubarurira nta numwe wajya mu ijuru ikiremwa uzakireba iyo cyakwitendetseho mu buzima busanzwe iyo cyakwitendetseho ntikikuvaho nikikuvaho ariko Allah subhanahu wa ta'ala urakora ati mugaragu wanjye kuki wakoze iki ngiki ati ya Allah naragikoze wallahi hari umuntu uzajya muri aljanna muri jahannam Allah azamubwira ati muri jahannam ajya muri jahannam aseta ibirenge nkamubaza ati mugaragu wanjye ko mbona ugenda useta ibirenge ati ya Allah ntabwo ari ukuboko nagukekeraga Allah amubaza ati ni gute wanyekeraga ati ati kuzambabarira Allah amubwira ati ngaho ngwino ndakubabarira اللهم يقول أنا فقط فما ظنكم برب العالمين نيشي مكيكي الله سبحانه وتعالى حديث القدس لفقا نقول نجن شينجي لكو كيكا كو مغارا قوان جي جيكو بجا نيكا هو ينيكا هي بجي زرابي ودا ينيكا هي بتاري بجان جيب جو قناوي أو نبجان جيب جو يتيت نكو حديث فقا إيه ولا هلا وانوزا جمونا الجنة كو بجي موزا الله كو بريش يا الله نحن نشيكا كو يوم القيامة زهر وابين غنا بريش مغارا قولي بني إسرائيل يتبيمان نغيمان يتبكيري حديث maze kwitaba imana Allah yawm al-qiyama aramubaza ambwiye ati mugaragu wanjye hari igikorwa cyiza wigeze ukora mugaragu atekereza ati ya Allah wapi nta cyandokora uyu munsi mfite tekereza nta gikorwa na kimwe cyiza ati reka shwida nta gikorwa nibuka atuya ibuka neza umva Allah subhanahu wa ta'ala ibuka neza mugaragu wanjye nta gikorwa runaka wabuzi waba warakoze mu buzima bw'isi ngo kibe cyagutabara uyu munsi cyangwa yarebe cyamutabara akabona nta gifatika afite ati Allah icyo nibuka ni kimwe nuko nacuruzaga iyo umuntu w'umukene udafite ubushobozi yazaga kugira icyo agura iwanjye nabwiraga abana banyababwira uyu nguyu muze kumworohereza
niba ari n'ideye nafashe mumuheze igihe kirekire cyo kuryishyura, niba mubona yasumbirijwe mumubabarire mumwirengagiza, ntimukajye mumwishyuza. Icyo nicyo cyonyine. Ati none waba warayikoreye umugaragu wanjye, ngiye ngaragwa kubigukorera uyu munsi, injira mu ijuru ryanjye. Umugaragu agiye gupfa muri Bani Israyeli, izi qisanu nazo zirimo Imana sallallahu alayhi wa sallam, abwira abana babwira ati ya bunayya, yemwe bana banjye, ndinde kuri mwe nababereye papa umeze ute? Yari ageze mu gihe cyo gupfa. Ambwira ati ni'mal ab, wabaye papa mwiza cyane, nta kibi tukuziho, ntacyo watwimye, ntiwatwicishije inzara. Nanjye zababwira ati bityo bana banjye, ntabwo nifuza guhura na Allah kuko nta cyiza na kimwe namukoreye. Fa idha ana mitu, nimuramuka mbonye mpfuwe, fa ahriquni, muzamfate mu ntwike. Nimumara kuntwika, mufate ivu ryanjye, ivu rimwe murifate murigende murijugunye mu nyanja, irindi vu muzarijugunye ari uko mwabonye hari you